Mwongeye kwiga abakunzi ba Benja TV, umwanya tugiye kubagezaho amakuru y'imyidagaduro, ubusesenguzi bwimbitse tuba twabakoreye byinshi muba mutamenye, biba byabereye mu gikari inyuma y'amarido. Iki ni ikiganiro cya mbere cy'imyidagaduro mu Rwanda, bacyita The Continent Live, ikiganiro cy'imyidagaduro cya mbere mu Rwanda. Umuhanzi Bruce Melody aka Itayiwacu akaba yasohoye indirimbo Munyakazi, ariko Munyakazi indirimbo yasohoye irimo amashusho amwe yishongora, amagambo audio arimo kwishongora n'amashusho yayo akaba arimo gushotora ubushotoranyi ku muhanzi The Ben Tiger B. Amushotora mu buhe buryo? Abantu benshi bari kwibaza ngo yamushotoye mu buhe buryo. Abatabizi murabizi yuko Bruce Melody yigeze kwaka The Ben collabo, yajya kumureba agasanga The Ben ari gukina PlayStation, ko no muri video hagaragaramo PlayStation Bruce Melody ayifite. Bruce Melody agira ati ngo nabonye tekinike yo gukwepa abafana, ubwo aba arimo aragaragazamo PlayStation. Noneho akaza kugeraho yerekana umuntu wambaye perike plante, ibiplante biriya perike bambara ariko by'abagabo. Ibyo biplante ubwo bivuze ko Ben hari igihe yagiye gukora ubukwe, ashyira hanze amafoto afite agasatsi gake cyane. Agiye gukora ubukwe babona afite umusatsi mwinshi, ubwo bivuze yuko yari yawutereshejeho bibasaga. Bruce Melody akomeza amushotoranya, noneho mu magambo arahagira ati ngo njyewe sinakigereranya n'agakoko. Mwibuke neza ko hari interview yakoranye na Irene kuri MITV. Irene muri bya biganiro akunda gukorana n'abasitari bya interview, yavuze ngo Irene yamubajije ngo ati ko Diamond Platnumz wo muri Tanzania yitwa Simba, The Ben akaba yitwa Tiger B, wowe ubifata ute? Ngo njye simukangereranye n'udukoko. No muri iyo ndirimbo muri audio mu majwi yawe wumvikanamo avuga ngo ati ntimukangereranye n'agakoko, ntimukangereranye n'udukoko. Bruce Melody mukomeza agenda ashotorana, ariko Tiger B ubundi byahereye ejo bundi muri press conference yari iri kubera muri Imbuga Work City ka Free Zone umujyi wa Kigali, ubwo Bruce Melody yavuga ngo atagiye gusohora indirimbo Munyakazi. The Ben nawe akavuga ngo ati ngiye ndange. Bruce Melody yavuze mu minsi itarenze 3, The Ben atavuga mu minsi itarenze 5 ngo ati agiye gusohora indirimbo Munyakazi. The Ben atavuga ngo ati arasohora indirimbo Indabo Zanjye. Ntibyarangiriye aho, The Ben nako Bruce Melody yaravuze ngo ati njyewe ndi 001. Iyi niyo twayita nka hashtag yazanye ya 001, yavuze ko ari nayo wa mbere. The Ben atavuga ngo ni the one of kind, ngo ntagereranywa, ni umwe utagereranywa. Numva ko nubwo bagiye gukorana igitaramo bagiye guhura, ariko noneho Bruce Melody ikintu yakoze ntabwo akiri gucucirana mu magambo, ahubwo ari kubishyira mu ndirimbo ku buryo bamwe batabizi bari bupfe kubimenya. Bisaba bamwe baba bakurikirana showbiz by'indani, niyo mpamvu natwe tuba duhari tubabereye kugira tubashe kubagezaho bimwe muba mutasobanukiwe mutamenye. Mwibuke gukora subscribe kuri Benja TV, ni Benja akarongo TV. Iki ni ikiganiro cya mbere cy'imyidagaduro mu Rwanda, bacyita The Continent Live. Amakuru ahari ni uko The Ben byahise bituma ajya muri studio gushutinga by'igitaraganya, nako kuri coding no gushutinga. Ashobora kubikora cyangwa ariko sinzi nimba akanya yaba akozemo audio na video, ariko byashoboka cyane binashoboka kuba yatangamo audio. Ariko The Ben ibindi bihari bundi byatangiye Bruce Melody yishyura itangazamakuru kugira ngo rimupushinga cyane, rimuvuge neza kurusha The Ben. The Ben nawe bitangira yishyura abafana kugira ngo bamufane, abaterankunga bate igitaramo cya The Ben The New Year Groove kigiye kuba ku nshuro ya 2, babone ko Ben ari umuhanzi munini kurusha Bruce Melody.
ihangane natangiye abafundi barafana batangiye bafana Bruce rangiye bagiye kuri Ben Ben atanga stage kuri Binovio ayiha Gisa Kinganzo avuga yuko na Mr Kagame biri mu process. The Ben ikindi cyamenyekanye yuko nuko bamuciye uruhumye yagiye kugana na BK Arena ifite ukuntu ngo mu ngengabihe yayo igomba kwerekana raporo yakoze ikazana umuhanzi, yani yaravuze ngo ati nta kuntu mwatera inkunga igitaramo cyanjye, arabashyira aravuga ngo ati muzana icyo twakita nk'ukuntu projet yawe imeze, agenda abashyira harimo aberekana nuko yavuganye na Sensi umwaririmbye Itanirani, araberekana yuko ashaka kumuzana, aberekana n'amafaranga bavuganye. No hari umuterankunga bakoranaga bita Skol ntabwo ngo bakoranye na Mitsing. Skol abanje kuganira ubundi na Mitsing amafaranga yaciye ivuga ngo ari menshi birapfa, aza kuganira na Skol irabyemera. Skol igiye gushyiraho amafaranga kuri banki, Mitsing biragarutse ishyiramo ikinyana cy'amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 50 by'idolari kuyo Skol yarengejeho. Noneho Skol niyo yatumye Ben bamwigarika. Skol ikaba yateguye igitaramo kizaba Sensi kizaba 31 kandi Ben yari yaratse bikare n'iminsi 3 kuba bayiteguramo bayestaramo, bakaba bakora rihaso buri wese afite umunsi we. Ariyo mpamvu yazaye Bruce Melody, ubundi yari Bruce Melody yaje ari show ya kabiri. Ibyo si bibaye abagize uko yikojeje baramubwira ngo ati wapi ngubu Ben bivuzeho azayibona kuri 30 best arimo bakoremo na zari haso bakore sound checking. Amafaranga barayamwimye bagize kumugambanira ibintu bidashimishije habe na gato. Mwumve namwe ahantu ho kujyashigikira abanyarwanda ahubwo bari gushaka kubasenya n'abantu twari dufite babiri bari gukora ibitaramo ngaruka mwaka Zirembonye na The Ben nabo bari kugwanya. Jihad, K-John, Pazoman, François Kwizera, abo K-John we yarekuwe, yari afunzwe ariko ameze nk'umutangabuhamya ku rundi ruhande, ariko Jihad, Pazoman na François Kwizera bo bakomeje barafunga bakatiwe iminsi 30 bagikurikiranyweho ari kubagenzura. Ikintu cyabayeho nuko Jihad bagiye gutanga ingwate mu rubanza rwe. Icyo kintu cyabayeho ryo kosa abantu baburanye Jihad bakoze, kuko Jihad yaba yarashyizemo ingwate mu rubanza rwe byari kumworohera kuba yabasha kurekurwa, ariko kuko babyibagiwe none wamuburaniye aravuga ngo ati ngiye kumubera umwishingizi. Ibyo bintu nta hantu akenshi biba, sinzi nimba afite kampani cyangwa byemewe, ariko ibyo bintu ntabwo byemewe, niryo kosa bakoze kuko Jihad babyibutse nyuma basanga bakererewe. Mu gukererwa rero nibwo uwo mwavoka yagize ubwenge aravuga ngo ati reka mubere umwishingizi mu rubanza kugira ngo abitange mu ngwate aburana kuba yafugurwa by'agateganyo. Niryo kosa rya mbere Jihad yakoze, bikaba bitumye akatirwa iminsi 30 y'agateganyo afungiwe Imageragere, agiye gusangayo fata ku mavuta nawe ufungiye Imageragere. Mumfashe ibi bintu ntitubirenze ingoyi kuko birababaje cyane, si ibintu byiza byo kubona abantu bo muri industry nyarwanda bari gukomeza bagenda bafungwa umusubirizo
bitewe n'amakosa agenda asubirwamo kandi ajya kumera kimwe. Jihad yabaga ngo muri groupe ya porunogarafi ibamo abantu 600 ibaze nawe ibyo bintu bumva ko harimo ikibazo. Namwe dukomeze tugende turi kuba intangarugero ku bandi bari kuza gute cyangwa bari gutanga urugero gute kuba intangarugero ku bandi bashaka ku myidagaduro. Isura yacu bari gutuma igenda igira isura mbi. Nuko gukora subscribe kuri Benja TV. Iki ni ikiganiro cya mbere cy'imyidagaduro mu Rwanda bakita The Continent Live. Mwumva ukuntu bibabaje, ariko ibitaramo byegeranye mu Rwanda 31 Kevin Kade afite igitaramo azakora kuri Convention Center yise Last Night. Ejo nibwo yakoranye ikiganiro n'itangazamakuru, aravuga ngo ati ni kokonati, ngati ni ukunywa kokonati, ariko twagezeyo tunywa inzoga zisanzwe za Skol Lager kuko ariyo yateye inkunga igitaramo. Ibyo bintu urumva ko uburyo baba bise ikintu nibise nk'uko babyise, urumva ko ari ibintu bitagaragara neza, bidafite isura nziza. Ikintu bajya bita concept y'ikintu, ariko bakora ibintu bisa nkabyo ntibite coconut. Iyo babyitanga ati meeting beer, ntibayite meeting coconut. Rero yabasobanuye ukuntu igitaramo agiye kwizihiza imyaka 5 amaze mu muziki, azanarushingamo album yiwe, kandi yatangaje yuko umuhanzi Alikiba azagaragara mu gitaramo cye. Yabitangaje ari mu kiganiro n'itangazamakuru, agenda abazwa ku bibazo bitandukanye. Aravuga ngo ati hagati ya Ben na Bruce ubona ari indurende cyangwa uri ku ruhe ruhande. Ikintu Kevin Kade yatangaje nuko yavuze yuko Bruce ngo wiwe yavuze yuko ngafana Amavubi ngo nta ruhande ariho. Aravuga ngo ati ngo Ben ariko ni umuvandimwe wiwe. Nibyo yavuzeho. Namwe ukoze ubusesenguzi urumva ufite ibyo wowe uri bukoremo, ukamenya kumva uruhande ariho cyangwa kumva ko nta ruhande ariho. Murakoze mwe mwakurikiranye twabanye mu kiganiro The Continent Live. Nakagaruka ciao yari kuri Benja TV, ikiganiro The Continent Live.